dutangiriye inkuru yacu mu rusengero, ubwo bisa nk'aho umugabo ategereje umugeni we. Ubwo muri ako kanya umugeni yaje yiruka, bisa naho arakaye cyane. Yesu akubita umugabo w'urushyi. Umukobwa ubwo niko yamubwiraga ati, ndakwanga cyane, ndakwanga. Umugabo we biramukanga cyane ati, simbyumva, byagenze gute? Umukobwa ati, ubukwe buhagarare. Umugabo ariko akomeza kubaza umukobwa ati, ese niki cyabaye, simbyumva neza. Umukobwa ati, wanciye inyuma, none ni gute ubukwe bwakomeza? Ubukwe tubuhagarike. Ubwo yabivugaga n'umujinya mwinshi cyane. Umugabo arikanga cyane ati, ngwiki? Ese uravuga ibiki? Umugore ati, sawa, ngaho reba hano. Ubwo yamweretse amafoto yari afite muri telefone, maze abaza umugabo we ati, ubwo ugiye kuvuga ko yatari wowe? Kuko yari amaze kumwereka amafoto yiwe, ubwo hari hari ikiganza mu gituza cye, kandi icyo kiganza wabonaga ko ari icy'umukobwa. Umugabo arikanga cyane ati, uretse gato, simbyumva neza. Umugore ati, ibirori byose urabizi, nta hantu mu kabyiniro batakuzi. Umugabo ati, ntago ariko kuri sheri. Umukobwa ati, umwanda gusa, njye ntago nashyingiranwa nawe. Ahita asohoka yirukanka. Ubwo hari uwo wari wambariye umukobwa, ubwo nawe biramutungura cyane. Agenda yegera umuhungu aramubwira ati, gute watinyuka Greg? Ahita amujugunyira ururabo, ahita akurikira umugeni we hanze. Ubwo padiri n'abari aho basigaye bumiwe. Ubwo umuhungu yahise akurikira umukobwa hanze, gusa yasanze amaze kwinjira mu modoka hamwe n'umukobwa bisa naho yari yamwambariye. Ubwo umugabo yasohotse ahamagara umukobwa ati, Eva. Eva ariko aramwihorera. Eva ubwo yari ari mu modoka, mu mutima yagiye yibaza ibintu byinshi. Yari arimo agira ati, narirutse mpunze umukunzi wanjye, ariko sinari nzi ko ahubwo nguye mu gatego. Ubwo nari nitawe n'umuvandimwe wanjye, nitwa Eva. Iyi ni inkuru y'urukundo rwanjye. Ubwo bisa nk'aho uwari wambariye umugeni ari umuvandimwe we. Ubwo binjiye mu nzu, umugeni arimo yitonganya cyane abwira umuvandimwe we ati, gute byaba Greg akanshi inyuma, simbyumva. Umuvandimwe ati, erega ni umugabo kandi urabizi ko abagabo bose ari kimwe. Ubwo yahise afata wa murumuna we w'umugeni amujyana mu cyumba aramwicaza amusigira icyo kunywa. Umugeni n'amarira menshi ati, reba, nari nzi ko Greg atandukanye n'abandi, sinakabaye naratumye tuvugana cyangwa ngo njye menyane nawe. Mukuru ati, yarakobeshye muvandi, ariko narakuburiye ngo uretse kwihutira gukora ubukwe. Akomeza agira ati, muvandi, reka nguhe imyenda yanjye mike, nguhe na valise maze ugende kureye. Ubwo Eva yarikanze abaza umuvandimwe we ati, ngo iki? Mukuru ati, umva yaguciye inyuma ariko. Murumuna we akomeza agira ati, yego ariko sindamenya neza ese ninde wohereje aya mafoto, ahari uwabanza nkamwumva, basa akansobanura nkumva ibimuvamo. Akomeza agira ati, nyine nyuma ya byose n'ubundi uyu ni Greg. Ubwo yabivugaga arira cyane, kuko ntiyumvishaga ukuntu umuhungu akunda cyane yakora ikintu nka kiriya. Ubwo mukuru we yaracitswe agira ati, uyu ni Greg wanjye. Nako oya, oya. Ubwo yahise akurura Eva amukurura amujyana mu cyumba cye, atangira kuzinga imyenda amushyira muri valise. Murumuna we atangira kumubaza ati, kubera iki unzanye mu cyumba cyawe? Mukuru ati, erega ufite kugenda. Eva ati, ngo iki? Ubwo mukuru we ati, kubera ko ntabwo Greg yava mu buzima bwawe akikubona, rero ufite kugenda, kuko azaza asaba imbabazi, yongere asaba imbabazi, maze mwongere mukundane.
maze nanone uzabona ndi mafoto ari kumwe n'undi mugore. Ubwo wa murumuna we wari we Eva yarengeye areba kuri ya mafoto. Mukuru wabonye umukobwa ahugiye mu mafoto aramusanganira amufata ku biganza. Ubwo akimufata arebye ibiganza bimufashe abona bisa n'ibyari biri muri ya mafoto. Arebye neza n'impeta abona bisa nk'ibya mukuru we. Eva yahise yumirwa abaza mukuru ati ikiganza ni icyawe. Mukuru ati ngo iki? Eva ati uyu ni wowe, iyi mpeta ni iyawe kandi n'izi nzara zisize nk'izawe, bisobanuye ko Greg yanciye inyuma kuri wowe. Cynthia bishoboka bite ko koko turi abavandimwe, gute wakora ibintu nk'ibi ngibi koko? Ubwo Eva byari byamurenze, amarira yamurenze. Cynthia amaze kubona ko yafashwe atangira kwisobanura, abwira Eva ati Eva basirika ngusobanure neza buri kimwe. Ubwo Eva yahise yirukanka n'agahinda kenshi. Ubwo mukuru we Cynthia yaramukurikiye amwinginga amubwira ukuri kwa buri kimwe, ariko Eva yari yarakaye cyane aramubwira ati mbabara winyegera. Ubwo Eva yari ageze kuri garderobe ya mukuru we arebye mabona amafoto ye yanditseho ko agomba gupfa. Eva byaramurenze, isi mwikaragiraho imufungiraho amaferi. Atangira kubaza mukuru we ati Cynthia bisobanuye ko imyaka yose wanyangaga bigeze hano kandi turi abavandimwe? Eva yatangiye kuvuga ko ibi bikabije cyane, afata umwanzuro ko agomba kubibwira abantu bose harimo inshuti ndetse n'imiryango. Akivuga ibyo byose Cynthia yahise afata umutwe we amukubita ku gikuta ahita ahwera. Mu mutima Cynthia yatangiye yibwira ati guhemukira bukunda ni ibintu biza vuba mugaye gato, ntushobora kubyitegura, yemwe ntunizera ko aba ari ukuri. Ubwo Cynthia yahise afata umuvandimwe we ari we Eva amukurura hasi amujyana kumuhisha. Ubwo Greg yaje yirukanka cyane aje kureba Eva kuko yari umugeni we. Yarakomanze maze Cynthia aza gukingura. Greg atungurwa no kubona ari Cynthia ukinguye. Ubwo Greg yabajije Cynthia ati ese Eva ari hano? None se basi yaba yagiye he? Cynthia ati nyine Greg yagiye, yazinze imyenda yagiye. Ubwo wabonaga ko ari kubivuga asa naho ari kubeshya. Greg arumirwa ati ngo iki yagiye? Cynthia akomeza abeshya agira ati ni inkuru ndende Greg, ahubwo kubera iki utakwinjira ngo ngusobanurire? Ni karibu. Ubwo Greg yahise yinjira, Cynthia yahise ajya gusuka icyo kunywa ari nako Greg akomeza kubaza mukuru ya F. Abaza mukuru we Cynthia ati ese yaba yari afite undi muntu? Cynthia ati Greg tuza wenda byashoboka simbizi. Gusa byasaga nk'aho Cynthia yishimiye ibyari birimo kuba, agira ati Greg intsinzi pe. Greg ati ngo iki? Uravuga ibiki? Umukobwa ati Greg fungura amaso nawe, ubuse nta kintu ubona? Erega murumuna wanjye iteka yahoze akundwa n'abasore kundusha, rero ubwiza bwe nanjye nakabwifuje. Byasaga nk'aho Cynthia afitiye Eva ishyari kuko yakomeje agira ati ngaho umwamikazi wo mu rugo ngo ni Eva, mbese umunyeshuri w'umuhanga ni Eva, mbese ahantu hose Eva ni ishema ry'ababyeyi, none se njye sindi umuntu? Ubwo Greg yarabyumvishe umujinya uramurenga kubita intebe. Cynthia ati wiyoza intebe kuko intebe ntako sifite. Ubwo Cynthia yaramaze kumusikira icyo kunywa arangije aramuhereza. Ubwo Greg yahise yicara avuga ati ntago bishoboka, ndibuka ubwo twahuraga bwa mbere, twahuriye ku mazi, nibwo nahise numva mukunze nkimubona bwa mbere. Ubwo akura telefoni mu mufuka atangira kureba amafoto ya Eva. Uko Greg yakomezaga ahindura amafoto ya Eva
byasaga nk'afite agahinda kenshi pe. Arimo yivugisha ati twajyaga ku mazi buri gihe ariho tugiye guhurira ngo tubonane. Ubwo Cynthia yumvaga ibyo Greg arimo avuga ari nako areba amafoto ya Eva. Cynthia yegereye Greg atangira kumukorakora ari nako ashaka kumusoma. Greg intekerezo ze zari ziri kuri Eva gusa. Akomeza agira ati mbabarurebe Eva, nari nzi ko basatekiza nk'ibyo ntekereza, tuzabana tukabyarana mpaka. Ubwo Cynthia mu kumwegera ari nako akomeza amukorakora amubwira ati Greg, ni ukuri njye ntago nzagusiga. Agiye kumusoma Greg arikanga aramwiyaka aramubaza ngo iki ubundi urakora ibiki. Umukobwa ati unyihanganire cyane, ubanza nta kubera mwiza nk'umuvandimwe wanjye sibyo. Umugabo atangiye kuvuga byinshi, yarebye iruhande abona ikanzu y'umweru y'ubukwe yafashwe mu rugi. Ubwo Greg yatangiye kumubeshya ati Cynthia nta kibazo, basi mfite kumenya cyane ubwo umuvandimwe wayansize, reka njye muri dushe gato. Umukobwa ati okay nta kibazo. Ubwo Greg yaragiye, ageze ku muryango wafashwemo ikanzu akinguye yumva umuryango urakomeye cyane. Umukobwa ati ndaza kuba ngutegereje. Umukobwa yumvise akomye urugi abaza Greg ati waje se? Ubwo Greg yahise aza atangira kumukorakora ati naje, maze amureba mu mutwe abonamo akabano kakuma agakuramo ari nako akomeza kumubeshyabeshya ati byaba byiza imisatsi yawe iguye hasi, nibyo mbona rwose bisa neza byakubera. Ubwo yahise ahisha ka kabano. Umukobwa abaza Greg ati ese kuki ukomeza gukora mu musatsi wanjye, ese ushaka ko nsa na murumuna wanjye? Greg ati oya, ntabwo ariyo mpamvu, ahubwo ndashaka kunywa nka sinda nkibagize ibyabaye byose. Ubwo yahise akora ku ikoti abwira Cynthia ati nibagiriwe telefone yanjye muri dushe, reka nyirebe ndaje. Ubwo yasubiye ku muryango afata ka kabano yari yakuye mu mutwe wa Cynthia atangira kwica umuryango yabonyemo yakanzu. Ubwo yarafunguye gusa ahasanga ikanzu yonyine, ubwo Eva ntago yari ahari. Akomeza ashakisha abona umuryango wundi wari hafi aho. Yarakinguye asanga umukobwa bamufunze umunwa atashobora no kuvuga. Greg ati mana yanjye, ibi ni ibiki yagukoreye koko? Ubwo yahise amukuraho papiye kore yari yamufungishije ku munwa. Eva ati Greg, tuve hano vuba kuko umuvandimwe wanjye ashaka kunyica. Ubwo Greg yahise amuhambura amaboko maze aramuhobera ati humura rwose ndaza kugukura hano kandi urahava amahoro. Ubwo Cynthia yahise ahagera afite imbunda mu ntoki kandi yari yayibatunze bose agira ati yamaze kukumva. Greg agerageza guturisha Cynthia amubwira ati Cynthia please tuze. Cynthia n'uburakari bwinshi ati funga umunwa, mwari mukuri mwembi, aho mwari undi arabyumva. None Greg, waje gutabara umukunzi wawe unamuhobera? Kuko byasaga nkaho Cynthia akunda Greg cyane. Greg abwira Cynthia ati Cynthia wiki n'imikino nk'iyi, ahubwo ntunguwe no kubona Eva hano, bisa nkaho uri umusazi gusa ariko ntago ngiye kumutabara. Eva areba Greg arikanga aravuga ati ngo iki? Ubwo Greg yahise amusubizaho papiye kora ku munwa arongera arawufunga. Cynthia nifuye ryinshi ati kuki wamuhobeye? Greg ati muhobera? Oya, ahubwo nashakaga kumuzirika cyane ngo nze nkubaza icyo tumukorera. Ubwo Greg yafashe agatimba ko mu mutwe kari kuri Eva arakamwambura, yarakazanye ngo akambike Cynthia. Cynthia ati ntunyegere. Greg ati reka basi mbikore kandi nyizera.
kubera ko Cynthia yakundaga Greg yaratuje arakamwambika. Amaze kukamwambika aramubaza ati noneho uranyizeye? Gusa umukobwa yari atari kubyiyumvisha neza ati ahari ni ubusazi ariko ntabwo ndi ikigoryi. Ubwo yahise yongera atunga imbunda Greg aramubwira ati nta n'umusohoka ahangaha muri iki cyumba ari muzima. Ubwo yivaho yari yicaye yari yumiye ibyari biri kuberaho akomeza kwibwira mu mutima we ati sinshobora kwizera ko numvaga ibi. Ariko muri ako kanya nakomeje gusubiramo ikintu kimwe nti Greg musome babarira umusome. Greg n'ubwoba bwinshi ati wikwizera amagambo Cynthia basizera amarangamutima yawe n'ibyiyumviro byawe. Ndabizi ko umaze igihe wiyumva kuri wenyine kandi mutima wawe wababaye cyane usa naho wagiriye ishyari F gusa ariko hari urukundo muri wowe. Ubwo yabimubwiraga ari nako amwegera nk'ushaka kumusoma. Ubwo inyuma Eva nawe uko bari bamuhambuye amaboko yahise yihambura n'amaguru maze arongera yikuraho papiye kora bari bamusubije ku munwa. Greg yamaze kwegera Cynthia nk'ugiye kumusoma ahita amutesha yambo ndahita hasi. Ubwo Cynthia yari yabuze ubwenge kubera ko Greg yari amaze kumukoraho kuko Cynthia yakundaga Greg cyane. Akomeza kumubwira ati hari umuntu uzavuga ko agukunda kandi agukunda cyane. Kuko yari amaze kumwambura imbunda ahita amubwira ati ariko ubu si njye. Yahise ayitera umugeri ayijugunyira Eva inyuma ye. Byasaga nk'aho Cynthia yari yataye ubwenge atari yamenye ibyabaye kuko yari azi ko Greg agiye kumusoma byarangiye. Ubwo bahise bahamagara polisi Cynthia arafungwa. Cynthia bamujyanye avuga ati murangambaniye mwese ndabanga cyane. Ubwo Greg na Eva bari bicaye imbere y'umuryango Greg abaza Eva ati umeze gute? Eva ati ndakibaza na mbere hose uko yambonaga kandi twitwa ngo turi abavandimwe. Greg ati wibuke basi kureba mu maso y'umuntu ukunda uzahita ugira ibyiyumviro bya buri kimwe. Umukobwa ati Greg umbabarire ko nagushidikanyijeho. Greg amureba mu maso ahubwo bari umubwira ati ahubwo mbabarire sheri byari bikwiriye ko nshidikanyaho. Muri ako kanya bahise basomana. Eva mu mutima ati twafashe umwanzuro wo kubana nubwo bitabaye ibyo. Byagaragaye ko twagenewe kubana njye na Greg. Umwe yari igeno ry'undi isano ryari riri hagati yanjye na Greg byarantabaye kandi nanjye ngomba kuzarinda iryo sano. Murakoze cyane mwari kumwe nanjye Dina tuyisingize. Kora subscribe kugira ngo utazacikwa n'izindi nkuru. Turabakunda.